Tangira utwibwira amazina yawe tu. Njyewe banyita Niyigena Irene, nkaba nturuka mu karere ka Huye, umurenge wa Ruhashya, akagari, akagari ka Karama, umudugudu, umudugudu wa Ruhashya, umudugudu wa Nyakigezi. Sasa rero ubu se mu buzima busanzwe ukora iki? Mu buzima busanzwe njyewe nkunda gukina umupira, ariko nyine ngiye kubera ko ndi n'umunyeshuri hariya i Huye. Yego. Ariko nyine ubusanzwe ngiye nkunda umupira cyane w'amaguru. Burya Sasa hari abantu babona abantu bameze nk'amwe, bakabona nyine nta kintu bashoboye, mbese bakabasuzugura muri ubwo buryo, cyangwa se wenda undi muntu umeze nkawe ubana n'ubumuga akaba wenda yavuga ngo akitinya muri make, niki wamubwira size? Umuntu wenda ufite ubumuga nk'ubwo mfite, Yego. bwaba ubw'akaboko cyangwa se ubw'akaguru, muri makeya umuntu wacitse akaboko cyangwa ufite ubumuga bw'akaboko, ubumuga ubwo ari bwo bwose muri make, ajya mu izamu ry'abantu nyine bafite ubumuga. Ariko nyine uburyo nashishikariza abantu bafite ubumuga bw'akaguru, Yego. bareka kwitinya, Aha, bakamenya turebye. ko nabo bashoboye. Aha. Ubu ngubu kina kuri nimero kangahe? Ubu ngubu njyewe nyina kuri nimero 7. Apana se, Nigena wambwiye ko ari amazina y'ababyeyi. Izina bakwita mu kibuga ni irihe? Njyewe bampimbye Messi, nubwo nyina kuri 7, ariko nyine nyina ibintu bimeze nk'ibya Messi bisanzwe. Ubu ngubu se ubona gukina umupira bikumariye iki? Gukina umupira bifite akamaro kanini cyane. Yego. Nk'ubu ngubu naje gukina hano i Rubavu, ariko nyine bampa wenda agashahara, wenda nubwo nyine kataba gatubutse, ariko ntako ngako nkajya kwishyura amashuri nkiga neza nta kibazo. Ubona iyi mpano yawe yo gukina, ubundi uratsinda, bimeze bite mu kibuga? Ndatsinda, urumva nyine umuntu bita Messi ntabwo aba adashoboye, wenda abagerageza nubwo ataba ari ku rwego rwo hejuru nk'abandi bajya bava hanze Yego. baza mu Rwanda cyangwa bava mu Rwanda bajya hanze. None se ubundi iryo zina ni Messi, ni wowe waryise cyangwa ni bagenzi bawe bari kwise? Kubera ko nyine dufite ikipe twebwe nyinira Nyarugenge. Yes. Kubera ko dufite ikipe y'abakobwa n'abahungu. Yego. Kubera ko nyine abakobwa bakunda ibintu nyina, baravuze ati aka kana karareshya na Messi, gakina na Messi kabisa. Turebye. Sasa ubona impano yawe yo gukina umupira ukabikora ubyishimiye izakugeza kuki? Impano yo gukina umupira mbona izangeza ku iterambere. Nk'ubu ngubu i Rubavu maje kabiri, Yego. numvaga bahavuga ikiyaga cya Kivu sinakibonaga. Nk'ubu ngubu ngiye kuryayo, Yego. ngiye kugenda ninjoyinge, ariko nyine muri makeya iterambere ryo ndarifite ku mpano yanjye yo gukina umupira. Ndebye. Ni iki sasa wabwira nk'abantu, nk'umuntu nyine ukina wenda akabisuzugura, cyangwa se umuntu ubona abantu bakina bakabasuzugura nyine babana n'ubumuga tu, ni iki wababwira? Urakoze. Abantu bafite ubumuga icyo nabashishikariza